ariko ndifuza ko uyu mwanya muri 2021 wowe nanjye turi kumwe twembi dufatanya guhamagara Imana tugasenga Imana tukabwira Imana ibi bintu byugarije isi byugarije umukristo izimbaraga zirimo zirwanya umukristo izimbaraga zirimo zirwanya uwizera Imana iyi mishi mibi y'imperuka dushitsemo izimbaraga tukazibwira ko hejuru yazo Oh hallelujah tukazibwira ko hejuru yazo tukazibwira ko hejuru yazo hari imbaraga zima rero uyu muririmbyi waririmbye muri iki gitabo cya Zaburi yaravuze ngo ibyo uzabirebesha amaso ndifuza ko hari ibintu urebesha amaso ukabirebesha amaso ariko bikaba kure ya ushobora kumbwira ngo pastor urabona uyu mwanya ndi mu bibazo pastor uyu mwanya ndi mu ndwara pastor uyu mwanya umugabo wanjye nari mu rugo pastor uyu mwanya nago ndabona umugore pastor uyu mwanya sindabona umugabo ukambwira ngo pastor uyu mwanya ndi mu bibazo ndahantu nugarijwe n'ingora ariko Dawidi siko yavuze yaravuze ngo hari ibintu ugomba kurebesha amaso bimwe na bimwe bikaguhunga kandi bikakuvira iruhande nta kintu bigutwaye nta kintu bigutwaye kuba birimo kuba bihagazemo kuba warabishitsemo ribivuze ko Imana itabigukuramo reka dutangire tubasuhuza tubahereza ikaze kuyoboka Imana TV niko kuri umenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha gufatikanya nabivuga butumwa murabona ko turi kubira runo mukozi w'Imana ntabwo ari mushyashya kuyoboka Imana reka dutangire tumwakira tumuhereza ikaze pastor waramutse neza kandi urahora komeye yes ahimbazwa habwe icyubahiro amakuru amakuru ndashima Imana murakomeye ndifuza ko umuntu wese wese wamwifuriza gukomera kubera impamvu Imana ishimwe cyane amen ni byiza cyane ati mwese mwese ngo tubifurije gukomera ni mukomere kandi dukomeje ko bifuriza umwaka mushya muhire ku 2021 ngo witeke Imana zabane namwe azabiyereke kurusha mbere kandi azakomeze kubakomeza intama z'Imana zirahurimo urazisengera Imana igakora ibitangaza ngira ngo ubonye ko tuvuye gusenga turi gusenga Imana igukora ibitangaza kandi Imana ikuvugana natwe ibintu bikomeye. Okay. Reka rero ndatinze ngushyira imbere y'Imana. Ubundi tubwirize nyine ijambo Imana yagusize ku mutima kugira ngo abantu b'Imana bakomeze kujya bagenda babahembuka. Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kuri Imana nziza. Uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe udahwema kugira abantu bawe. Nguyu umugaragu wawe agiye kuvuga izina ryawe ni umwana w'umuntu yambaye inyama n'amaraso nta nubwo yabona icyo atinyuka kubwira abantu aho le bastende posha umubere data wera impanda ubundi wowe uvugire umukoresha iby'ubutwari Yesu Kristo izina ryawe rikirwe hejuru Imana ngahubana nawe umwiteho cyane ijambo agiye kubwiriza ureka rigenda rikora icyo rishaka mu mitima ya ryumva aho kugira ngo rikore icyo we ashaka mu izina rya Yesu kuko intego z'ijambo ryawe no guhindura abantu bo gusubizamo abantu imbaraga n'ibindi byose aho bana nawe kandi ukomeze umwiteho mu izina rya data twese ry'umwana n'umwuka wera amen urakoze cyane Imana iguhe umugisha hanyuma wowe uteze amatwi iyobokamana TV cyangwa urimo tureba kuri mikorozi iyobokamana TV nkunda kubabwira ngo umurimo w'Imana ni munini cyane mugari kuri twe cyangwa kuri wowe ikimana igambiriye ikimana gukeneyeho ikimana gushakaho ni ikintu gikomeye cyane ariko nyirizina naje kugira ngo nganire nawe cyangwa menyeshe ubuzima bwawe ko uyu mwaka cyangwa se iyi minsi mibi iminsi yuzuyemo imperuka iminsi yuzuyemo ingorane iminsi mibi iminsi yuzuyemo imbaraga mbi ariko nje kukumenyesha ijambo rikomeye ariko nyirizina nifuza no kugusengera kugira ngo uhabwe ubuzima bushya butandukanye n'ubuzima bw'ibyaha rero Imana iguhereza umugisha turashimiye mukozi Imana dushize imbere y'Imana akadusengera akaduhesha umugisha ariko mbere yuko ngira ijambo mbabwira ndagira ngo umuntu wese urimo atureba cyangwa urimo atwumva afate ubwenge bwe afite cyangwa afite ubuhanga afite abanza atekereze cyane ku mbaraga z'Imana yumva imbaraga z'Imana yumva ikimana igambiriye hanyuma turaza kuganira ku ijambo ry'Imana turaza gusoma imirongo nk'ibiri cyangwa itatu iri muri iki gitabo cya Zaburi indirimbo za Dawidi turaza kuririmba na iyi ndirimbo ya 91 ku murongo waho wa 7 turaza gusoma dusome n'uwa 8 hanyuma twumve ikintu Imana ishatse kuvugana natwe muri iri jambo haranditse ngo abandi ibihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho
Murongo munani haranditse ngo uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha. Reka nsubiremo uyu murongo. Iyi ni indirimbo ya Dawidi cyangwa se indirimbo za Dawidi. Reka dusome uyu murongo waho igice cy'91 umurongo wa 7 haravuze ngo abantu ibihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishirwe hejuru. Ntabwo ari njyewe Pasteur Eric Imana iri kubwira gusa, ntabwo ari njyewe Imana ibwiye gusa, irabwira nawe uri unyumva uri umumama, irabwira nawe unyumva uri umukobwa, irabwira nawe unyumva uri umusore, irabwira nawe unyumva uri umwana muto, irabwira nawe uri mundeba akakanya. Bibiliya ijambo ry'Imana uyu muririmbyi aravuze ngo abantu ibihumbi bazagwa iruhande rwawe cyangwa iburyo bwawe, ngo uzabirebesha amaso ariko ntuzabibona. Iyo dutekereje tugaturuna mu buryo bw'ubumana, tukareba mu buryo mu buryo Imana ikorana natwe, ikorana nawe, dusanga umuntu akwiye kuba ari umuntu umenya imbaraga z'Imana ye ari kumwe naye. Nubwo ngo hari ibintu biza bitera ubwoba, Bibiliya hari ijambo yavuze, yaravuze ngo hari ibintu bizaza mu minsi y'imperuka, hazaza intambara, hazaza impuha z'intambara, hazaza ibyorezo, hazaza indwara z'ibyorezo, hazaza ibyo bifite banyirabyo, kamemu bifite banyirabyo. Ntabwo twebwe hari ibintu Imana igomba kuturinda kubera ubumana, kubera uburyo tuprotege n'amaraso Yesu, uburyo turi kumwe n'imbaraga z'Imana. Hari ibintu twebwe tudakwiye guhura nabyo, bidakwiye kutugeraho, tudakwiye kwambara, dukwiye kubwira Imana ko bitari ibyacu. Rero uyu mwanditsi arimo aririmba yandikira ijambo aravuga ngo abantu ibihumbi. Si igitangaza ko abantu benshi muziranye, mwiganye, mukorana, muturanye, musengana, mubana muri sosiyete runaka, mubana ahantu hatandukanye, bashobora guhura n'ibintu Imana ikabikurinda cyangwa bikakugeraho. Nka rya jambo rivuga ngo muzaca mu muriro ntabwo muzashya, muzaca mu mazi ntabwo azabatembana, bikakugeraho. Ariko we kubera ko uri kumwe n'ubumana, uri kumwe n'imbaraga z'Imana, ibyo bintu Imana ikabiguhunza, bikagucika, bikakuva iruhande, ntacyo bigutwaye. Biravuze ngo ibyo muzabirebesha amaso ariko ntacyo bizabatwa. Nuba ngo abantu muzabona ibihembo by'abanyabyaha. Ntabwo nciri imanza abanyabyaha, sinifuza ko nawe wicira urubanza uyu mwanya muri isa, ariko ndifuza ko uyu mwanya muri 2021 wowe nanjye turi kumwe twembi dufatanya guhamagara Imana, tugasenga Imana, tukabwira Imana ibi bintu byugarije isi, byugarije umukristo, izi mbaraga zirimo zirwanya umukristo, izi mbaraga zirimo zirwanya uwizera Imana, iyi minsi mibi y'imperuka dushyitsemo, izi mbaraga tukazibwira ko hejuru yazo. Oh haleluya, tukazibwira ko hejuru yazo hari imbaraga z'Imana. Rero uyu muririmbyi waririmbye muri iki gitabo cya Zaburi yaravuze ngo ibyo uzabirebesha amaso. Ndifuza ko hari ibintu urebesha amaso, ukabirebesha amaso ariko bikaba kure yawe. Ushobora kumbwira ngo pasta urabona uyu mwanya ndi mu bibazo, pasta uyu mwanya ndi mu ndwara, pasta uyu mwanya umugabo wanjye ntari mu rugo, pasta uyu mwanya nago ndabona umugore, pasta uyu mwanya sindabona umugabo, ukambwira ngo pasta uyu mwanya ndi mu bibazo, ndahantu nugarijwe n'ingorane. Ariko Dawidi siko yavuze, yaravuze ngo hari ibintu ugomba kurebesha amaso, bimwe na bimwe bikaguhunga kandi bikakuva iruhande, nta kintu bigutwaye. Kuba birimo, kuba bihagazemo, kuba warabishyitsemo, ntibivuze ko Imana itabigukuramo, ntibivuze ko Imana. Mbega nje uyu mwanya umbonye aka kanya, iyi saha, kugira ngo nje nawe dufatanye gusenga 2021 ikubere umwaka wirukana ibintu bimwe na bimwe bikuri iruhande. Hari ibyagushyitseho bikuriho kamemu, bikuriho indwara ikuriho, hari ibyagushyitseho igisuzuguro kikuriho, hari ibyagushyitseho abantu bakufiteho ijambo, hari ibyagushyitseho ibintu bitandukanye, kuba waraguye ugasubira inyuma ukaburi mu byaha, hari ibyagushyitseho bikuriho. Ariko nabyo tukwiye kubyirukana bikakuvaho, ukakira ukuboko kw'Imana. Hari umugabo umwe nkunda cyane muri Bibiliya, nkunda kumuganira, bamwita Petero. Ubundi Petero yari umuntu
impamvu Yesu yamugize intumwa ye nkuru akamugira umwigishwa we mukuru akamugira umuyobozi mukuru w'abandi w'izindi ntumwa. Petero yari umugabo utinyuka akajya imbere y'Imana kamema akabaza Yesu. Hari abantu batinya kubaza umuhanuzi, hari abantu batinya kubaza umuhanuzi ukabona Pastor Eric ukavuga ngo kubera iki Eric sinamubaza. Hari abantu bati none Petero yatinyukaga kubaza Yesu akamubwira ngo ariko mwigisha tubwire. Yesu ari jambo Petero, Yesu ari jambo yabajije Petero, iri jambo riri kumfasha 2021. Ndifuza ko umukristo wese aribaza Yesu, ndifuza ko umukristo wese Yesu ari mubaza. Ndabizi ufite ibintu byinshi bitumye ucika intege, bitumye wibaza ku mbaraga z'Imana, bitumye utekereza ku Mana uri muvuga ngo ariko Mana. Ndifuza ko uyu munsi uyu muntu unyumva, uyu muntu ndeba afata umwanya munini akabaza Yesu. Rero Yesu nabwo uri bujye mwijuru ngo utege indege wurire iparafo hari abahanuzi, hari intumwa, hari abakozi b'Imana ukwiye kwegera. Yesu yabajije Petero ijambo rimwe aramubwira ngo ko bene wanyu barimo bamvaho bagenda urusorongo, umwe yagiye none undi yagiye none undi yariwe n'inzara yagiye yamvuyeho, umwe umugabo yamutaye mu nzu yamvuyeho, umwe yarwaye yamvuyeho, umwe bamwirukanye ku kazi yamvuyeho, umwe yahuye n'ibintu runaka yagiye muri gereza yamvuyeho. Yesu aramubwira ngo Petero ko mbona bene wanyu barimo bamvaho bagenda, wowe nabogo uri kumwe nabo muri uyu mugambi wo kugenda nawe unsize. Yesu Petero areba Yesu aramubwira ngo twakuvaho tukajya hehe, kwari wowe ufite amagambo meza. Oh haleluya, ndifuza ko 2021 ugira amagambo atandukanye nayo wabwiwe n'abantu. Hari amagambo wabwiwe n'abantu bakubwira ngo ntuzatera imbere, bakubwira ngo ugiye iburayi ariko ntuzahabonera umugabo, bakubwira ngo ugiye ubonye akazi keza ariko ntuzakagiramo amahoro, bakubwira ngo uri mwiza ariko ntuzigera ukora mariyaje. Hari amagambo abantu bagiye batubwira twimikwa, batubwira ngo muri imitswe ariko ntibizakomera, Imana iradukomeza. Hari amagambo mabi abantu bagiye bavugana na Yesu afite ijambo rikomeye ryo kukubwira kugira ngo ubugendo rwawe, ubuzima bwawe bukomeze, Imana ikomeza amateka yawe. Ni mu ijambo rivuga ngo uzabirebesha amaso ariko ntibizakugeraho. Rero nshuti yanjye, hari ibintu nshaka ku Imana ikura imbere yawe, hari ibintu nshaka ku Imana yirukana imbere yawe. 2021 nzanye ijambo rivuga ko hari ibintu ugomba kurebesha amaso, la masikota elemando shedro, hari ibintu ugomba kurebesha amaso ariko ntibigushikeho, hari indwara zigomba kuza zikakugeraho zikarakasa zishajije, Yesu akazirukana. Hari amadene Yesu agomba kwirukana, hari ibigeragezo Yesu agomba gukura imbere yawe, hari umuzimu ndiko ndareba imbere yawe, dota labini siko edra, hari umuzimu ndimo ndareba imbere yawe ukuzengurutse ukubujije amahoro, Yesu agomba gukura imbere yawe. Hari ibintu bigomba kukuva imbere 2021, ndimo mpanurira na COVID. Hari COVID igomba kuva imbere y'abantu bose ku isi ikatuva imbere. Hari ibintu tugomba twabonesheje amaso, hari ibintu twarebesheje amaso ariko bigomba kutuvaho. Yesu Petero asubiza Yesu aramubwira ngo twakuvaho tukajya he, kwari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo, amagambo meza. Erega hari amagambo wabwiwe yababaje umutima wawe, hari amagambo wabwiwe yakomerekeje ubuzima bwawe, hari amagambo wabwiwe yakomerekeje business zawe, ariko Yesu azanye ijambo kugira ngo rikomeze ubuzima bwawe. Ni wowe ufite amagambo meza y'ubugingo. Rero 2021 ndahanurira ubuzima bwawe kwinjira mu buzima busha. Sipandota eleboshando, ndahanurira ubuzima bwawe kwinjira mu buzima busha. Ndahanurira amagambo wabwiwe mabi ku mutima wawe ko Imana igomba kuyakuraho ngo ugiye kubaho nabi. Abarozi bagufiteho ijambo, abarozi bafashe ijambo kuri wowe ngo bazakubabaza kugeza upfuye, kwa jina la Yesu iri ni ijambo rigomba kukuvanaho uwo muvumo w'abarozi. Uzabirebesha amaso ariko ntibizagira icyo bigutwa. Donc uzagera mu burwayi ariko ntibuzakwica, uzagera muri gereza ariko ntuzagwayo, uzagera mu kintu runaka. Bibiliya yavuze ngo uyu muntu urimo anyumva aka kanya arimo ahagaze mu kintu abona ko yabonye cyamaze kumushikaho, ntabwo kizagira icyo kigutwara. Mbihanuye nk'umuhanuzi, mbihanuye nk'umupasta, mbihanuye nk'umuhanuzi, mbihanuye nk'umukozi w'Imana. Ibintu uri kurebesha amaso ntacyo bizagira icyo bigutwara. Niba wizeranye nanjye ukaba uri kumwe nanjye, Dawidi ujye umusoma umusomo uhereye ku gitabo cya mbere ugere ku gitabo cya nyuma. Dawidi afite amagambo menshi bitewe n'aho Imana yamukuye. Murakoze cyane rero abantu mwatwumvaga, ariko ndahanurira ubuzima bwawe ngo
ibintu warebeshaga amaso yawe byaguteye ubwoba byaguhahamuye byakweretse ko 2020 yakubereye mbi 2021 izakubera mbi reka dusengane nge nawe fata umwanya dusengane tubwire imana ko uyu mwaka ugomba kukubera mwiza bimwe na bimwe bikakuvira ruhande imana igahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu ndagira ndavuga ngo uzabirebesha amaso ariko ntacyo bizagutwara reka dusenge imana aba bantu tubashyira imbere y'imana mukozi w'imana wabutureba uri iburayi wabutureba uri hano muri afrika wabutureba uri muri amerika wabutureba uri australia wabutureba uri iburundi wabutureba uri muri kongo wabutureba uri ahantu hatandukanye kuri isi ariko ndahandura ubuzima bwawe ngo ibintu uri mureba biguteye ubwoba biguhangayikishije bikubujije amahwemo bitumye utasinzira bitumye ngo wabuze urubyaro hamagara tugusengera imana wabuze icyerekezo reka tugusengera imana rero reka akakanya muri uyu munota nge nawe dufatanye kwizera ukimara kureba iki kiganiro ukimara kutwumva kuri iyi mikoro iyoboka mana tv mbabarira ufata umwanya munini utekereze ku bintu imana yagiye gukuramo ibyo imana yagiye gukorera 2021 ubwire ibindi bikuri imbere ngo nubwo nkureba ariko Yesu azakunkiza urakoze cyane reka dusenge imana mana ndahanura umuntu unyumva yumva ikinyarwanda ndahana umuntu nyumva tumva ikinyarwanda ndahana umuntu nyumva uri kuri isi umuntu waremenye ndamutandukanya n'ikintu cyose yahagazemo 2021 yahuyemo n'ibibazo 2021 yakira umugisha 2021 yahuye n'ingorane ariko 2021 ndagira ngo ibimuri imbere bimuve imbere yakira ukuboko kw'imana restipa enodrai reko kuboko kw'imana kuvugana nange kumanuke ku buzima bwe yakira gaciro ahari hose kuri isi urakoze kuri imana mu izina rya Yesu amen ukeneye gusengana nanjye Pastor Eric ntabwo ari ugupfa gusenga ko biraho no kubitegura mu mutima ukavuga ngo ngeneye guhabwa umugisha uturutse mu biganza by'umutambyi wampamagara kuri telefone yanjye uri mu Rwanda ni 0781562464 ugashyiraho kabiri wampamagara 0781562464 ugashyiraho kabiri wamamagara nkagusengera nkakugira inama nkagufasha na ukagira ibintu wirukana uramutse uri mu bindi bihugu bya kure washyiraho code agateranyo 250 niyo code y'u Rwanda ukamamagara ukanyandikira tukavugana kuri WhatsApp imana yahabwe icyubahiro murakoze rero ariko ndifuza ko imana igira ibintu igukura iruhande mu izina rya Yesu murakoze cyane Pastor urakoze cyane imana iguhumugisha kuba utuganirije yes